Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri na mahoro mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Turi ku rukiko iburanisha rirangiye ngira ngo inyuma yange muri kuhabona uruvunge rw'abantu benshi. Twari twaje mu rubanza rwa Kazungu Sebanani Eric ngira ngo iyi nkuru murayizi niba bakurikirana 1010 TV umunsi ku munsi. Ngira ngo mu minsi yatambutse mwabonye ubuhamya bw'abana bato babonye ibara papa wabo yakoze ubwo yicaga mama wabo akamuca umutwe akawushyira mu ndobo. Uyu munsi rero uwo mubyeyi gito nibwo yari yitabye urukiko ariko burya amategeko agira ibyayo. Mu kanya gato gashize nibwo iburanisha rirangiye hakaba habaye impamvu ikomeye ituma urubanza uyu munsi rutaba cyane ko rwari n'urubanza rwatinze kubera ko uyu Kazungu ageze hanga amasaha y'igitondo ariko azanwa n'abandi bagororwa. Murabizi ko tuvuye mu bihe byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 rero uyu Kazungu nago yabashije kuburana mu gihe twari turi mu cyumweru cy'icyunamo kuko inkiko ziba zidakora. Uyu munsi rero yitabye urukiko agaragara yambaye umupira uriho ishusho ya Bikira Mariya. Iyi shusho yo kwambara uyu mupira kwa Kazungu ni ikintu cyatunguye abantu cyane ababanye na Murekatete Suzanne kuko nago biyumvishije ukuntu nyuma y'ukwezi kumwe Kazungu akoze ibara akica umugore babyaranye abana batatu yaje mu rukiko mu isura nziza ubona ko nta kibazo afite abo mu muryango we bamugeraho ariko akarenzaho akambara ishusho ya Bikira Mariya. Bamwe bati ni ugusebya umubyeyi nyina wa Jambo, abandi bati ni ukwiyoboka kugira ngo yereke abantu ko yahindutse cyangwa ko ibyo yakoze yabitewe n'ubusinzi. Nta byinshi byavuzwe. Uyu Kazungu yasomowe umwirondoro wiwe arawemera ariko avuga ko ataburana uyu munsi kubera ko atunganiwe mu mategeko. Ni urubanza abaturage bifuza ko rwabera mu ruhame. Impamvu ni iyihe? Ni ukugira ngo ibyo Kazungu yakoze ubwo azaba ahanwa abagabo bafata agatama bafitanye ibibazo n'abagore babo bibabera isomo. Ikindi kindi ni ukugira ngo abo mu muryango w'uwishwe Suzanne Murekatete bahabwe ubutabera bukwiye dore ko badahema kuvuga ko umuryango uyu mukobwa wabo inshuti yabo yarashatsemo atari umuryango wigeze umukunda n'umunsi n'umwe dore ko turi nahangaha ku rukiko wumvaga abantu matamata bavuga ko mu gihe cyo gukura ikiyo ndetse no gushyingura umuryango wa Kazungu utigeze ugira uruhare na ruto mu kuba bagira gahunda n'imwe batangamo ubushobozi bwabo cyangwa ubufasha kugira ngo uyu Suzanne abe yashyingurwa. Rero Kazungu yasabye ko urubanza rusubikwa ahabwa itariki ya 20 z'uku kwezi ni kwa kane w'icyumweru gitaha akaba aribwo azaburana isa tatu za mu gitondo. Abaturage bo bacyatse bavuga bati Kazungu ajyanwe mu murenge wa Kigali aho yakoreye icyaha aho yiciye umugore we aho yari atuye mu mudugudu aburanishwe kugira ngo abantu bahabwe ubutabera bukwiye. Ngira ngo urabona ko abantu ni uruvunganzoka. Ni inkuru ikiri mu mitwe y'abantu hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ni inkuru abantu benshi bakibaza mu by'ukuri amaherezo yayo dore ko abantu benshi bari ahangaha. Ngira ngo nabo ngiye kubavugira ariko ndabizi ko batiyumvisha ukuntu umugabo wabyaranye n'umugore abana batatu akaza kubyara umwana hanze n'umugore akabyara umwana hanze ataha nijoro mu rukerera agafata umuhoro akamutema akamuca umutwe imbere y'abana akawushyira mu ndobo. Mu yandi makuru naje kumvana abari bitabiriye iriburanisha bavuze ko abana bakibaza amakuru ya se wabo nubwo yakoze iryo bara byerekana ko abana ari abaziranenge ariko kandi menya yuko iduka abangaba bari bafite mu isoko hariya mu mujyi ku nyubako ya KCT na n'ubu rigifunze ariko ko mu minsi yashize habayeho ikibazo cyo kuba ibintu byasohorwa kitabazwa inzego z'umutekano dore ko magingo ya hari byinshi bikwiye gusobanuka nyuma y'uko Kazungu bikekwa ko yivuganye umugore we. Ni icyaha Kazungu ataravuga nimba yemera cyangwa hakana ariko abatashye cyangwa abagiye mu birori byo gushyingura uyu mubyeyi bahabya ko nta kabuza Kazungu yabikoze. Abaturanyi be bari baturanye hariya mu murenge wa Kigali bo bakavuga ko Kazungu yakoze bino bintu ariko uyu munsi ntabwo yatoboye ngo avuge no mu kwiregura kwe asaba ko urubanza rwasubikwa
uyu kazungu yavugaga mu ijwi rituje ubona ko ashaka kubwira umucamanza ndetse n'inteko iburanisha kuruta uko audience yaje mu rukiko yakumva ibyo kazungu ashaka kuvuga nyirango mwabonye ko hano hari abantu benshi twaganiriye nabo mu muryango wa Suzana twaganiriye n'abantu bari ahangaha biganjemo abaturarwanda nabo bumvishe iby'iyi nkuru bakaza ushaka kumenya uko byagenze mu byukuri nyuma y'urupfu rw'uyu Murekatete Suzanne abantu benshi bakomeje gushaka kumenya ubuzima yarabayemo we n'umugore we ikintu inshuti z'uyu muryango zivuga ko kitari ngombwa kuko wagiye yamaze kugenda nago kumenya ubuzima yarabayemo byatuma agaruka ariko kandi bakavuga ko ari strategi iri gukoreshwa n'abantu bamwe na bamwe cyane cyane abo ku ruhande rwa kazungu bashaka kwerekana ko n'umugore yari umunyamafuti ko kazungu atari wari umunyamafuti wenyine ariko tukibaza tuti ngo umugore yaba adashobotse uwo mugabo wafata umuhoro ukamutema ukamwica ese bwo yaba afite abagore b'ibihombora nkuko nagiye numva baronga babivuga nabonye bamwe mu bacuruzi bacuruzanya bahoze bacuzanya n'uyu Murekatete Suzana bari baje kwita kumva ku rukiko rubarisha urubanza mu byukuri nago ari abagore b'ibihombora nkuko abantu benshi bagiye babivuga kuko nago bareba umuntu uko yambaye cyangwa uko agenda ngo umwite igihomora nabonye ni abagore bafite imiryango bubatse benshi muri bo ni ababyeyi rero inkuru zikomeza zigaruka zivuga ko abantu bashaka kumenya ubuzima uyu mugore yarabayemo mbere y'uko yicwa n'umugabo we bigasa nkaho ku ruhande rw'umuryango w'umugore babona nkaho uri kubashinyagurira cyane ko umwana wabo yaje kwitaba Imana azize amakimbirane yo mu ngo azize ubugome bw'uwo bari barashakanye turindire kumenya uko urukiko ruzaca uru rubanza ariko kazungu yaburanaga gufungwa iminsi 33 y'agateganyo nk'uko inzira z'amategeko zibiteganya umwunganira amategeko ntabwo yari ahari ariko hari umugabo watunzwe agatoki n'abari bitabiriye uru rubanza winjiye mu rukiko mwiburanisha akagira ibyo yongera kazungu nyuma kazungu akavuga ko atari buburane atiteguye kuburana ariko nakunze umucamanza perezida w'iburanisha wamubwije uko yamubwira ati kazungu urukiko rw'ikirenga rukwitondera cyane gusubikisha imanza nago wasubikisha urubanza inshuro ebyiri kubw'impamvu imwe kubona ukunganya amategeko n'uburenganzira bwawe uhabwa n'itegeko nshinga ry'u Rwanda ariko kandi no kuburana biri mu nshingano zawe uhawe iminsi irindwi ugende witegure utegure dosiye yawe uvugane n'ukunganira mu mategeko ushake umwavoka cyangwa nawe wige dosiye ku giti cyawe hanyuma tariki 20 z'uku kwezi tuzahurire ahangaha uje kuburana ku cyaha ushinjwa cyo kwica umugore wawe umuciye umutwe ukawushyira mu ndobo ukabikorera mu maso y'abana wabyaye ngira ngo abakurikiye iyi nkuru na kwezi gushize abo mu muryango watashye wishwe bagaye abaturanyi banagaya inzego zibanze ngira ngo ari nayo imwe mu mpamvu nkuru yatuma bakomeza basaba yuko urubanza rwabera mu ruhame aho bikekwa ko uyu kazungu yakoreye icyaha mbibutse ko kazungu amaze kwica umugore nk'uko ubuhamya bwatanzwe yaratorotse nyuma aza gufatirwa mu karere ka Rulindo mu murenge wa Shyorongi abundabunda yihisha ubwo bivuze ko yariho ashaka uko yacika inzego z'umutekano ubwo muri ibyo bice ushobora ko yaragiye mu Bugande cyangwa muri Congo cyangwa n'ahandi ariko tukaba dufite amatsiko yo kumenya uko bizagenda ni umuryango wari usanzwe ukora ibijyanye n'ubucuruzi bwa makeup hamwe no gutunganya imisatsi cyangwa ibijyanye na salon kuri ubu ngubu business zirafunze nabyo ni izindi manza zikomeye cyane dore ko abangaba bombi nago bari barashakanye byemewe n'amategeko bivuga ko amategeko yarabazi nk'abasambane nubwo bo babanaga bivuze ko n'imitungo nayo ubwayo ninde uzazungura ese bizagenda gute nabyo ubwabyo bikirimo ikibazo cyane ko n'imiryango yombi irebana ayingwe haba mu rupfu rw'uwishwe
ndetse n'imyitwarire umuryango umwe wagize nyuma y'urupfu rw'uwishwe. Reka mbashimire murebe amashusho ya bamwe mu bagize uyu muryango n'inshuti zabo batanga ibyiyumviro byabo. Ubwo ngo tuzasubira tariki 20 z'uku kwezi tumenya uko urubanza ruri bugende, ariko mbibutse ko azaba haburanwa iminsi 30 y'agateganyo iteganywa n'amategeko. Ushobora ko Kazungu azihakana ko yishe umugore we akajya imageragere, urubanza rukazajya mu mizi tukazamenya imyanzuro ikurikiye. Ariko igihari ni kimwe, ngiye mu ruhande rw'abaturage bari aha ngaha n'abari bitabiriye iburanisha, nuko urubanza rwabera ahabereye icyaha kugira ngo n'ubundi leta nihana abakoze ibi byaha nk'ibi ngibi bisigire isomo abandi bakiri mu miryango bakiri aho ngaho mu makaritsiye nabo bafite ibitekerezo nk'ibi ngibi. Dore ko na nyuma y'uko Kazungu yivuganye umugore we, nyuma yaho nabwo muri Mwendo twumvishe undi mugabo wishe umugore we amukubise majagu. Ubona ko mu by'ukuri kuba ibi byaha bihanirwa ku nkiko nk'izi ngizi akaza abantu 30 abanyarwanda cyangwa imiryango dutuyemo tutabibonamo isomo. Reka mbashimire mugire ibihe byiza. Nge nitwa Ferdinand. Witabye Imana ni mushiki wanjye. Ego Ferdinand, turakwihanganishije n'ubundi nanone kandi dukomeje kwihanganisha umuryango muri rusange. Ferdinand, wari waje kumva urubanza rwa Kazungu bikekwa ko yivuganye mushiki wawe. Urubanza ntirubaye, rurasubitswe rushyizwe mu kindi cy'umweru. Mbere na mbere, mbere y'uko rusubikwa, ni iki wari witeze? Ni iki kintu wavuga kuri runo rubanza? Bo narinziko urubanza uyu munsi ruburanishwe rukava mu nzira. Bari batubwiye ko ari detansiyo ifungwa rifungura ry'agateganyo. Twe tuzi ko uyu munsi procedure ikibanza cya mbere kiba kivuyeho, tugasigara tuzategereje ko azaburana mu mizi. None ntago bibayeho, arasubikishije, ariko niko amategeko nyine abiteganya, niko badusaba n'abacamanza. Ntacyo twarenzaho rero, ubu dutegereje nyine itariki bamuhaye uko izagera akaza akabura. Iyo uri kumva umuntu nk'uwo aburana ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo, uba wumva uhamanya n'umutima wawe, ukumva ko ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo aba arimo guhakana icyaha, wowe ubyumva ute? Bo nta kintu kinini nabivugaho. Niba ariko amategeko nyine agomba gukurikizwa nuko nguko, niba ko amategeko akoze ubwo nuko ntakunda. Niki wasaba ubutabera kugeza isa? Ndasaba ubutabera ko rwose buzinjira mu rubanza rwa Kazungu kuva kera bukamukurikirana aho yari atuye n'uburyo yabanye na mushiki wanjye kugeza mwishe, tukabona ubutabera bwuzuye. Ferdinand, ikibazo cya nyuma nubwo rwose Kazungu ataburanye, amakuru mfite nuko ahura n'ahakana abantu bo kuri side y'umubyeyi umumama yivuganye, mubyumva mute? Bo guhakana wenda nibyo yivugira, ariko inzego zibishinzwe zizakurikirana zizabikurikirana. Ntago mbona ko ya kubihakana byo byagorana. Ntago mbona ko byamuhira rwose, kiriya cyacyo kigomba kumuhama kandi akagihanirwa. Wigeze usura aho Kazungu kugiye yarafunze? Oya, ntago nigeze musura. Uri wamubabarira? Mubabarira? Ubu namubabarira gute se? Ntacyo kumubabara mfite. Kandi ari n'umuryango, ari n'umuvandimwe. Uvuze ngo iki? Nk'ubyo numvise njyewe yenda ashobora kumubabarira. Wowe ufana iki na Kazungu? Njye nta kintu mfana nawe. Nuko mu byo numvise ni uko agomba yenda kuba yamubara, nta n'ikintu. Urakoze. Suzana ngira ngo ibijyanye na Suzana byaracicikanye cyane, abantu baramumenye cyane. Gusa njyewe nagiye nkurikirana iby'abantu bagiye bavuga ku giti cyanjye, mbona ntago ari byiza kuba umuntu ashishikarizwa kumenya ubuzima umuntu yarabanyemo n'undi ngo uhagarare wumve ko umuntu yari afite amakosa n'iki, ahubwo ugomba kwibaza se wowe nupfa bazasigara bakuvuga iki. So gusa uko nari muzi nk'inshuti yanjye, ndabizi neza ko ntago umuntu buri muntu wese agira uko avugira umuntu, hari n'uvugira Kazungu. Ngira ngo mwarabibonye, harimo abo nabonye bavuga ngo umugore yari ikira, niba yari ikirara se uhitamo kumwica? Uko njyewe nari muzi ubuzima nabanyemo nawe n'abandi bantu bagiye batandukanye, ngira ngo mwarabonye abamushyinguye ntabwo ari famiye ye, kuko famiye ye ni bake cyane basigaye. Yari umuntu uzi kubana n'abantu. Hanyuma kuba mu rukiko ko hatagaragaye bamwe mu muryango we byibuze, ibyo mwabyakiriye gute? Aho benshi bavugaga ko byibuze nabyo bitatanga isura nziza. Ntabwo byatubanye ikibazo, kuko no mu gihe cyo gukura ikiriyo ntabwo baje. Ni ibintu twamaze kwakira ko batagomba kuza.
Yes, no gushyingura bagaragayemo igice gitoya. So kuba rero uyu munsi bataje nge nago byanungwe ko nubundi udukurikiriro nibigeze baza. Nago bahageze. Eh twaragerageje kuba haza ariko ntibaje. Ariko ubwo bafite impamvu. Ngira ngo buri muntu buriya mu buzima bwagira imyumvire ye cyangwa akagira uko atwara ibintu bye sinibaza uburyo nyine umuntu agomba kubana n'umuntu nabi mu gihe ubona byanze umuntu muri kumwe ushobora kuba wamubisa ukagenda cyangwa ukitabaza amategeko cyangwa ababishinzwe bakaba babakiranura mu bibazo mufitanye so ibijyanye na comment ku rupfu rw'uriya nabivuzeho navuze ngo niba wowe ubona ko ikintu kikoraje inshinga rukumenya uko umugore yarabanye n'umugabo yego nabyo ni byiza kuko bishobora kukubera ushobora gukuramo nuza isomo rituma umenye kuri bubane n'uwawe ikintu cy'ambere nuko aho gushishikarizwa no kumenya ibintu nkabiriya wamenye ibyawe nawe n'upfu cyo bazakuvuga.